ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kurikirana Ibihe TV. Tubibutse ko niba utarakanda ku ijambo subscribe ugomba kurikanda, ukibuka no kanda kunzogera iri imbere y'iryo jambo subscribe, ndetse no gusangiza abandi byigisho tubashiriraho buri munsi. Ukibuka no kutwandikira kuri nimero ya WhatsApp uri kubona kuri ekara yawe. Yesu nashimwe cyane. Dushimiye Imana ikomeje kubana natwe muri izi nyigisho ku gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Imana rero ikomeze baho umugisha. Dukomeje kumva indirimbo ya Korali Hoziyana itubwira ngo mugeni wa Yesu itegure kuko ari hafi kujya kujyana umugeni we. Rero bene data, Imana ikomeze iduha umugisha kandi Imana ikomeze tugirire neza, dukomeze gufashwa n'izi nyigisho. Tumaze iminsi dukurikirana igice cya mbere gikuru muri iki gitabo cy'ibyahishuriwe cyangwa se cy'ibyahishuwe. Rero dushimiye Imana cyane kuko yabanye natwe, ariko noneho tugiye gukomeza n'igice gikuru cya kabiri twibanda cyane kuri uyu murongo wa 7 w'igice cya mbere cy'ibyahishuriwe Yohana. Rero umutwe w'amagambo nk'uko twayibonye ngo n'ubutumwa bw'amatorero 7 yo muri Aziya. Nibaza ko guhera ku murongo wa 4 kugera ku wa 6 abantu barushijeho gusobanukirwa icyo umwuka abwira amatorero. Rero turashaka kureba noneho kuri iki gice uyu murongo wa 7 turebera hamwe icyo ijambo ry'Imana ritubwira kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Hano haranditse ngo dore arazanana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone. Amen. Tugiye gusobanukirwa rero uyu murongo kuko n'umurongo ukomeye mu ijambo ry'Imana. Tugiye gusobanukirwa uyu murongo n'umurongo urimo gutera gushidikanya cyangwa se kudasobanukirwa, abantu bakitiranya ibintu. Turashaka dukurikira uyu murongo neza, dusobanukirwe kugaruka kwa Yesu ko kumeze. Ntabwo ngiye kubivugaho nonaha kuko umwigisha arahari kugira ngo akomeza tuganirize kuri iyi mirongo, kandi turagerageza gusobanura bijyanye n'amashusho asobanutse kugira ngo abantu barusheho kumva. Turabasaba rero gukomeza gukora subscribe kugira ngo dushizeho icyigisho gishya murusheho guhita mukibona message ze kuri za telefone zanyu, mutiriwe mubaza ati ikindi cyarasohotse cyangwa ntikirasohoka. Rero turabashikariza gukora subscribe. Hanyuma rero ibindi mushireho comment kugira ngo niba hari ikibazo ufite ukibaze, hanyuma twiteguye kugusubiza. Ikindi rero nuko izi nyigisho mwagerageza nanone kuzohereza kugira ngo n'abandi bakomeze kumva icyo umwuka dushakaho, ndetse barusheho kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ikomeze tugirire neza. Reka dukomeze gukurikira mwene data ikingeneye Jean-Luc kugira ngo akomeze atwigisha aya magambo, kandi umwuka wera akomeza abane nawe. Ariko mbere yuko tumuha umwanya, reka dusenge.
Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye imbabazi zawe, turagushimiye ubuntu bwawe, turagushimiye kugira neza kwawe. Aya magambo rero turimo kumva, aya magambo tugiye kumva akomeze gufasha imitima ya buri wese uri buyumve, kandi ukomeze kudushyigikira kugira ngo dukurusheho kwitegura kugaruka kwawe. Urakoze rero kuko uri Imana yacu, kandi ukomeje kubana natwe muri byose, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Amahoro y'Imana bene data mwese mukomeza gukurikirana ijambo ry'Imana. Uyu munsi ikigisho cyacu n'ubundi ni igitabo cy'ibyahishuwe niho turimo turiga. Dukomeje ibice bitandatu bikuru bigize igice cya mbere cy'ibyahishuwe. Uyu munsi tugeze ku gice gikuru cya kabiri, ni igice cya mbere cy'ibyahishuwe umurongo wa 7. Ni ijambo rivuga ngo dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone amen. Turarisubiramo, haravuze ngo dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone amen. Hanyuma turashaka kureba uyu murongo icyo ushatse kuvuga, impamvu ari umwe mu bice bikuru bigize igice cya mbere cy'ibyahishuwe. Nuko uvugwamo ibintu biremereye, ufite ubuhanuzi buremereye cyane abantu benshi bakunda gushidikanyaho no kwitiranya, kuko ubuhanuzi buvugwamo ibyo kugaruka kwa Yesu. Hanyuma uyu murongo abantu benshi bakunda kugaragaza nk'aho ubuhanuzi buzasohora ubwo Yesu azaba agarutse guhamagara itorero rye. Abandi nabo bakavuga yuko atari ko bimeze, ari nyuma yuko itorero rye rihamagarwa. Ariko mu buryo bwuzuye, reka natwe dufatanye kugira ngo dusobanukirwe uyu murongo, kuko ubuhanuzi buvugwamo mu by'ukuri biragaragara ko Yesu naza aziyereka isi yose. Icya mbere duheraho ni iki kivuga ngo arazana n'ibicu. Ibi bicu byavuzwe ni ibihe? Icya kabiri kivuzwemo ni kivuga ngo kandi amaso yose azamureba. Ubwo isi yose izamureba, ari abizera n'abatizera. Icya gatatu kivuzwemo ni kivuga ngo n'abamucumise nabo bazamureba. Ubwo abo ni Abayuda cyangwa se Abisiraheli. Icya kane kivugwamo ni kivuga ngo amoko yose yo mu isi azamuborogera. Hagasoza bavuga ngo nanone amen. Ubwo bivuze ngo amen abisobanura ngo bibe bityo. Ubwo bishatse kuvuga ngo iri jambo riherutse baravuze ngo nanone bibe bityo. Tugiye kureba rero kugira ngo tubone ko tusobanura ibintu bine. Turinjira Bibiliya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 24 umurongo wa 29 kugeza ku murongo wa 31. Cyane ndishakira umurongo wa 31, Plito ndishakira umurongo wa 30, ariko reka duhera aho ngaho. Haravuga ngo hanyuma y'umubabaro muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima, n'ukwezi nikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Umurongo wa 30 haravuze ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika b'ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru kugeza iyindi mpera yaryo. Hanyuma ndashaka uyu murongo wa 30 uravuze ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Uyu murongo nawo urimo ubuhanuzi bubiri.
cyangwa urizasohoramo ibintu bibiri. Harimo gusohora kwawo kwa mbere Yesu agarutse bwa mbere, kuko Yesu azaza inshuro ebyiri. Inshuro ya mbere azaza aje gutwara itorero rye. Iyo nshuro ya mbere azabonwa n'itorero, azabonwa n'abamwizeye, ari abapfuye, ari abazaba bakiriho, nibo bazamubona, nibo bazazuka, nibo bazahindurwa. Ubwo ndavuga abapfuye bazazuka, bambara imibiri mishya, abariho nabo bahindurwe, bajye gusanganira umwami mu kirere. Uyu murongo rero usohoramo ibintu bibiri. Akambi baravuze ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Ako kantu kavuzwemo nibwo buhanuzi bwa mbere, cyangwa niko kuza kwa Yesu bwa mbere. Iyo bavuze ngo ikimenyetso, baba bashatse kuvuga ngo ni ikintu gifite icyo gishaka gushushanya. Noneho kuba bavuze ngo kizabonekera mu ijuru, nuko Yesu azahagarara mu bicu, ntago azakandagira ku isi, nta n'umwe uzamubona ku bantu badakijijwe. Kuvuga ngo azahagarara ku bicu, niyo mpamvu bavuze ngo ni ikimenyetso kizabonekera mu ijuru. Iyo tugiye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike rwa mbere ibice 4 umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 18, haravuga ngo bene data nidushaka yuko mutamenya iby'iribanga, mutababara nk'abandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, abari nako twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangura ijwi rirenga, hamwe n'ijwi ry'amarika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiri muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye dore ko duhindurwe dusanganirire umwami mu kirere. Urumva aha baravuze ngo natwe abazaba bakiriho basigaye dore ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganirira umwami mu kirere. Aha rero bashatse kwerekana ko Yesu ntago bwa mbere aje gutwara itorero azakandagira ku isi. Nta n'undi muntu mwisi uzamubona kizi itorero, ahubwo abapfuye n'abazaba bakiriho bose bazahindurwa bajye gusanganirira umwami mu kirere. Tugarutse muri Matayo batubwiye ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Ikimenyetso nuko abantu bo mu isi, abami, abatware, ibikomangoma, abaperezida, abantu bose bari mu isi bazaba basigaye batizera, bo bazabwirwa nuko Yesu yagarutse, nuko itorero ryavuye mu isi. Mbega bazamenya ko Yesu yagarutse. Niyo mpamvu babyise ngo ni ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Kubonekera mu ijuru nuko bazamenya ko itorero ryavuye mu isi, kuko isi yose izahungabana. Itorero nirikurwa mu isi, isi yose izahungabana. Ni ukuvuga ngo za guverinoma z'isi zose zizaterwa ubwoba n'ikintu cyabaye, kuko hirya no hino ku isi abakozi bamwe bakora mu bigo bikomeye bya leta bazagenda, harimo abadepite bazagenda, harimo abasenateri bazagenda, harimo abaminisitiri bazagenda, harimo abakora mu ma-ONG akomeye, harimo abazaba bari mu mabanki, yaba banki mondiyari, yaba amabanki akomeye ari mu bindi bihugu akomeye cyane abitswamo amafaranga menshi, nk'ari yari muri Suisse. Mbega abantu bazaba bari kumagishe, barimo barabikuza amafaranga, bari kuyabara, bazayasiga bagende. Isi izahungabana bitewe nuko hari abantu benshi bazava mu isi. Ababyeyi bazaba batwite, inda zivemo abana bigendere, abandi bazaba bahetse abana bave mu mugongo bigendere. Imbega hazabaho ibintu bikomeye cyane. Niyo mpamvu Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo 24 uhereye ku murongo ndumva ari wa 16 na 17, yaravuze ngo namwe ngo musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazaba mu mezi y'imbeho. Ariko 13 yari amaze kuvuga ijambo rikomeye, aravuga ngo abagore batwite n'abonsa bazabona ishyano, kuko hari abana benshi bazava mu nda z'ababyeyi batwite. Hari n'ababyeyi bazaba barimo konsa abana, ariko mwonsa umwana yigendera. Noneho batubwiye ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Ikimenyetso nuko Yesu atazakandagira mu isi. Kuba byiswe ikimenyetso nuko hari abantu bazava mu isi bakagenda. Aho rero niho bazamenya ko Yesu yaba yaje agatwara itorero, kuko ntazakandagira ku isi. Ni mu buryo bw'ikimenyetso, niho abantu bazahinda imishyitsi,
niho abantu bazagira ubwoba, niho abantu imirimo izahagarara mu isi. Muravuga ngo muri iki gihe cya coronavirus ngo imirimo yarahagaze. Itorero ryo niriva mu isi, imirimo izahagarara, abantu bose bazaba baboroga, bazaba bafite ubwoba bwinshi. Ntibizamara ukwezi kumwe, si amezi abiri, si atatu, bizamara igihe kinini cyane, abantu bose batewe ubwoba nuko itorero ryavuye mu isi. Nibwo bazongera gutekereza ko iby'intumwa zavuze, iby'amavugabutumwa bazengurutse isi yose, ibyo bigishaga ku maradiyo, ibyo bigishaga ku mateleviziyo, cya gitabo cyitwa Bibiliya basuzuguraga, nibwo bazamenya ko ibikivugwamo byose byamaze gusohora. Nibwo bazatangira kubita hirya no hino bashakisha abafasha ngo basobanurire ijambo ry'Imana. Nta bazaba bagihari kuko abungeri b'itorero bazaba bagiye, babandi bahagaze neza mu gakiza, ariko kuko ntago bose ariko bahagaze mu gakiza. Icya kabiri, nta nubwo ariko bose bahamagariwe umuhamagaro kuba abungeri. Hari abigize abungeri badashoboye no kuyobora itorero rya Kristo, ariko hari n'abungeri barobanuwe n'Imana. Imana yitoranirije, barimo bazi itorero agaciro karyo, bazi agaciro k'itorero Yesu yameneye amaraso. Bazaba bigendeye, baba evangeliste bazaba bagiye, baba apotere bigisha ijambo ry'Imana bazaba bagiye. Umva, reka mbabwire, isi izahura n'ibibazo, akazi kazahagarara. Naho ngubu muri iyi ndwara yazengereje isi, ntabwo twavuga akazi karahagaze. N'ubundi hari aho bari gukorera mu mazu, ariko icyo gihe nta muntu n'umwe uzaba ukora, kuko abantu baza batewe ubwoba. Na nyuma y'ibyo ngibyo ko Bibiliya yavugaga yuko abantu bazarimbuka bakajya mu muriro utazima, aho bazahora babazwa iteka, ariyo nyanja yaka umuriro, urupfu rwa kabiri. Icyo kizatuma bahangayika, kizatuma bahinda umushyitsi, n'imirimo babe bayiretse bari gutekereza kuri icyo kintu. Haratubwiye ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga. Aka ni aka kabiri rero. Ni ukuvuga ngo iri jambo rya kabiri rivuzwe rirasa na ririya twabonye mu byahishuwe. Batubwiye ngo n'ubundi arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumuse nabo bazamureba, ngo kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone. Amen. Ikintu dushaka kuvuga rero ni iki ngiki. Ni ukuvuga ngo ubu buhanuzi bwanditse mu byahishuwe kuri umurongo wa 7 ntabwo buzasohora mu gihe Yesu agarutse bwa mbere. Reka mbivuge muri ubu buryo. Ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bwose bwanditse muri Bibiliya, harimo bwasohoye, harimo buri gusohora muri iki gihe cyacu, hari n'uzasohora nyuma yacu niba Yesu araba ataragaruka. Ariko mu by'ukuri nta kintu gisigaye ngo Yesu agaruke. Nagira ngo mburire buri muntu wese ukurikirana ubutumwa bwiza ngo uve mu byaha urimo, kuko Yesu aragarutse. Igihe kiragize, itorero rigiye kuva mu isi, igihe itorero rigiye kugenda. Byavuzwe kenshi, imyaka 2020 irashize. Abantu bamwe babifashe nk'imikino, abandi bamaze gusubira inyuma, abandi iby'agakiza karabananiye, abari bakijijwe bongeye babivuyemo. Ariko nagira ngo mbabwire ngo itorero riragiye, nta kintu gisigaye. Ibimenyetso byose Yesu yavuze byamaze kurangira. Aka ni agahe k'iminsi mike Imana yari twongereye kugira ngo irebe ko nawe wakizwa ukizera umwami Yesu. Ariko niba udakijijwe, nta kibuza Yesu gutwara itorero. Noneho hari ubuhanuzi rero bwo muri Bibiliya buzasohora nyuma y'itorero rivuye mu isi. Yewe hari n'ubuzasohora mu ngoma y'imyaka 1000. Bibiliya irimo ubuhanuzi buzasohora, bwasohoye, buri gusohora mu gihe cyacu turimo, buzakomeza gusohora itorero rivuye mu isi, buzakomeza. Bibiliya izarangira neza igihe itorero rizaba rigeze mu ijuru. Niko ubuhanuzi bwose buyivugamo buzaba burangiye. Hariko ubugaragaza ko Yesu agiye kugaruka, ubugaragaza ko isi igiye kurangira, bwose bwamaze kurangira, nta kintu gisigaye. Noneho ubuhanuzi rero buvuga ku murongo wa 7 w'igice cya mbere cy'ibyahishuwe burarebana n'ibizaba nyuma y'itorero rimaze kuva mu isi. Turabisobanura muri ubu buryo rero. Ni ukuvuga ngo batubwiyemo ibintu bine. Batubwiye ngo arazana n'ibicu, tugiye gusobanura ibicu icyo ari cyo. Icya kabiri ngo kandi amoko yose azamureba. Icya gatatu ndetse n'abamucumise nabo bazamureba. Icya kane kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone bibe bityo, kuko basoza bavuga ngo nanone amen. Amen twasanze bisobanura ngo bibe bityo. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo tugiye gusobanura ibintu bine, ariko mumenye neza uyu murongo ko ubuhanuzi buvugwamo buzasohora nyuma y'uko itorero rivuye mu isi.
niho bizasohora. Ahubwo bwa mbere Yesu agarutse azabonwa n'itora, isi ntizamubona. Nibyo tubonye mu butumwa bw'uko bwanditswe na Matayo 24 umurongo wa 30, havuga ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Ikimenyetso nuko Yesu azahagarara mu bicu agahamagara itorero, nkuko twabibonye mu Batesalonike urwandiko rwa mbere ibice 4 uhere ku murongo nibuza wa 15 n'uwa 16, ariko bwa mbere nahere ku murongo wa 13. Hanyuma rero reka dusobanure neza ibi bintu bine Imana ikomeze kutwigisha no kudusobanurira kugira ngo tumenye ubuhanuzi bwo mu byahishuwe, uburyo bwagiye busohora n'ubusigaye gusohora. Kuko mu byahishuwe harimo ubuhanuzi bwinshi busa nkaho bumaze kurangira. Ubuhanuzi bwose bwerekeza ku kugaruka kwa Yesu bwose bwararangiye, nta kintu gisigaye. Ubusigayemo ni ubwerekeza ku itorero na Kristo bari kumwe, ni ubwerekeza mu kwimana na Yesu iteka n'iteka ryose. Ariko ubwerekeza kugaruka kwa Yesu bwose bwamaze kurangira ubuhanuzi bwo mu byahishuwe. Reka mbabwire bene data, nimube maso, nimukanguke, nimuve mu byo murimo. Abari bakijijwe baguye, nimwongere mu byuke. Abari bamaze kugwira mu madini mukamukinjira mu nsengero kandi mwaraguye mubizi ko imitima yanyu itameze neza imbere y'Imana, nimwongere mukizwe. Ibyaha mwinjije mu mitima yanyu mubivanemo, mubwire Yesu ngo kora ibyaha mu mitima yacu. Niba uzi kusambana mu nzu y'Imana, va mu busambanyi, reka ubusambanyi. Niba uzi yuko amoko yakumunze ukaba wirirwa ugenda ureba indeshyo z'abantu n'amazuru n'ibikiri n'amajosi, va mu byurimo. Ntago uri abo umwana w'Imana. Umwana w'Imana ntajya arebe kuri ibyo bintu. Yesu aragarutse asanze koko uri kurabanura abantu Imana yiremeye. Abantu bose baremwe n'Imana, ari abagufi, ari abarebare, ari ibikara, ari inzobe, ari abazungu, ari abarabu, ari abirabura, bose baremwe n'Imana. Nkuko ubona umuntu ajya mu murima we akajya kureba indabyo yateye zirimo amabara y'amoko menshi, harimo amaroze, harimo indabyo zitukura, harimo indabyo z'umweru. Mbega uko amoko y'indabyo ameze, umuntu yageze mu murima w'indabyo anezezwa n'ari amoko y'indabyo n'ubwiza bwazo. Niko Imana ireba abantu yaremye mu isi, abagufa, abarebare, abirabura, ab'inzobe, abazungu, abarabu, mbega abo bose Imana yibarimo inkindabyo zayo. None wowe urabareba kwirirwa urobanura ngo abangaba nibo bana basabana. Ndagira nkubwire ngo Yesu nagaruka ntago uzabona ubugingo boroho, kandi aragarutse. Imana ibaha umugisha cyane, murakoze. Turakomeje n'ikigisho cyacu ku murongo wa 7 igice cya mbere cy'ibyahishuwe, aho turi kuvuga ku gice gikuru cya kabiri kigize igice cya mbere cy'ibyahishuwe. Murabizi ko turi kuvuga ibice 6 bikuru bigize igice cya mbere cy'ibyahishuwe. Hanyuma no kuvuga ngo turakomeje, turimo turavuga neza kuri ibi bintu bivugwa ku murongo wa 7 binde bivugwamo, kuko uyu murongo wa 7 watubwira ngo durarazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose mu isi azamuborogera. Nanone amen. Turi mu gushaka kuvuga ibintu bine rero. Hano bavuga ngo arazana n'ibicu. Icya kabiri ngo kandi amaso yose azamureba. Icya gatatu ndetse n'abamucumise nabo bazamureba. Icya kane ngo kandi amoko yose mu isi azamuborogera. Nanone bibe bityo, cyangwa se nanone amen, kuko amen bisobanura ngo bibe bityo. None tugiye guhera kwa kavuga ngo arazana n'ibicu. Ibi bicu byavuzwe ni ibihe? Ni ukuvuga ngo uyu murongo igihe uzasohorera niho tugiye kubanza guhera. Uyu murongo uzasohora ryari?
uyu murongo uzasohora nyuma y'uko itorero rivuye aho twakwita ngo ni mu cyumba rizaba ririmo guhemberwamo, aricyo twakwita ngo niho ubukwe bw'umwana w'intama buzabera. Ndabivuga muri aya magambo, ni ukuvuga ngo Yesu nacyura itorero rye nk'uko twabivuze muri Matayo 24 umurongo wa 30, ikimenyetso cye kizabonekera mu ijuru ahamagara itorero, nuko tuzaba tugiye kubana nawe mu gihe cy'imyaka 7. Iyo myaka 7 urumva itorero rizasanganira Yesu mu kirere. Hari abantu benshi bajya bavuga ngo itorero rizahita rijya mu ijuru. Hoya, ahubwo nk'uko Pawulo yabivuze tuzamusanganira mu kirere. Hariya mu kirere rero hari ibintu bizaba bigiye kudukorerwaho, kandi ibyo bintu bizafata igihe cy'imyaka 7. Igitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cya 9 umurongo 27 niho myaka 7 tuyisanga. Igabanyijemo ibyiciro bibiri, harimo 3 n'igice, hakabamo 3 n'igice ya kabiri. Buri myaka 3 n'igice ifite ikizakorwamo, n'indi 3 n'igice ikizakorwamo. Mu isi hazaba hari ibintu gukorwa, no mu kirere itorero rizaba riri hari bizaba birimo kurikorerwaho. Hanyuma indi myaka 3 n'igice ya kabiri hari ibindi bizaba bikorwa ku itorero. Hanyuma no mu isi hari ibindi bizaba birimo gukorwa, kuko itorero niriva mu isi rigikorwa mu isi, Antikristo uyu nguyu uhora uvugwa, bahora bavuga buri munsi, ijambo ry'Imana rivuga, abahanuzi bahanura, uyu nibwo azahita yiyerekana mu isi, nibwo azaza kuyobora isi. Ubwo rero mu myaka 3 n'igice ya mbere azaba yigarura isi yose. Abisiraheli barimo kuvuga ngo niwe Mesiya twari twarategereje, isi yose iri kuvuga ngo niwe mwami twari twategereje. Mu kirere itorero rizaba ririmo gupimirwa imirimo, dutambuka imbere y'amaso ya Yesu. Imirimo yacu izapimishwa umuriro, kandi uyu muriro ni amaso ya Yesu. Ibyahishuwe igice cya 4 igice cya mbere umurongo wa 14 haravuga ngo umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwo bw'intama bwera cyangwa nka shelegi, ngo n'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 18 hakavuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'Ituwatira uti umwana w'intama ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro. Ibyahishuwe 19 umurongo wa 11 hari ibintu bigeze ku 9 Yohana yabonye kuri Yesu ubwo Yesu azabagarukanye n'itorero tuje kwimingoma y'imyaka 1000, aho yavuzemo ko amaso ye ari ibirimi by'umuriro. Ni ukuvuga ngo itorero rizatambuka imbere y'amaso ya Yesu, kandi amaso Yesu ni ibirimi by'umuriro, ni umuriro uzapima imirimo yacu. Nkuko tuzoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere ibice 3 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 15, tuhasanga amagambo avuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho. Ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu yabasha gushyiraho keretse rwashyizweho, ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, imirimo y'umuntu wese izerekanwa. Urya munsi niwe uzayerekana, kuko izayishuzwa umuriro. Urumva ko iyi mirimo izayishuzwa umuriro, niwe uzagaragaza iyi mirimo niba ari mizima cyangwa atari mizima. Ngo kandi umurimo w'umuntu wese, kuko baratubwiye ngo kuko uzayishuzwa umuriro, ngo kandi umurimo w'umuntu, uwo muriro akaba ari uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Uwo muriro niwe uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Aravuga ngo umurimo w'umuntu we yubatse kuri urwo rufatiro nugumaho azahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu, nyamara ubwo azakizwa ariko nk'ukuwe mu muriro. Ni ukuvuga ngo umuriro uzapima imirimo y'itorero ni amaso ya Yesu. Amaso ya Yesu ni ibirimi by'umuriro. Imirimo yose dukorera muri iyi si tuzajyana nayo, nkuko tubisoma mu Byeshuwe igice cya 14 umurongo wa 13 bavuga ngo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti uhereye none andekoti hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Naje gusanga mu isi umuntu akundana n'umugore we, umugabo akundana n'umugabo we, umubyeyi akunda umwana we, ariko mu bintu nabonye nta muntu n'umwe ushobora gupfa ngo ajyane na mugenzi we. Ntibijya bibaho. Nubwo umugore wanjye namukunda bingana iki, ndapfa nkamusiga cyangwa apfa kansiga. Nubwo naba nkunda umwana wanjye bingana iki, arapfa kansiga cyangwa nkapfa nkamusiga. Nta muntu ushobora kujya gupfa ngabwire uwe abwira umugore we ngo kubera ko dukundana ngo ngwino tugende. Umugore yanakwiruka, yanagutokesha. Ahubwo nta mubyeyi ushobora kujya gupfa ngabwira umwana we ngo ngwino, kuko uri umwana wanjye gukunda ngwino tujyane. Nta mwana ushobora kujya gupfa ngo ngabwire papa we ati dadi rwose ngwino tugende, cyangwa mami ngwino tugende. Abana usanga bakunda ababyeyi cyane, abamama. Ariko hari ikintu nabonye kijya gikurikira umuntu adasiga mu isi, imirimo. Ngo baruhuke imihate yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Ngiki kintu kijyana natwe kikadukurikira.
reka mbwire buri muntu wese udakunda gukorera Imana, iki ni cyo gihe cyawe cyo gukorera Imana. Fasha abakene niba ufite icyo kubafashisha, fasha imfubyi niba ufite icyo kuzifashisha, sura abarwayi kwa muganga, yewe ita ku bantu b'Imana, ita no ku bakozi b'Imana. Umukozi w'Imana niba ubona ari umukozi w'Imana koko, korera umugisha. Umukozi w'Imana ntagahure n'ubukene, ngahure n'inzara kandi uri umukire. Korera Imana, Imana izaguhemba. Iyo ni imirimo izaguhemba, ishakira imirimo izagukurikira. We kuzagenda wenyine mwene data, shaka imirimo izagenda igukurikiye. Hanyuma rero iyo mirimo kuko tuzajyana nayo, ni nayo tuzatambukana imbere y'amaso ya Yesu muri bya birimi by'umuriro. Hanyuma Yesu azayipimisha umuriro, arebe mu by'ukuri niba twarubakishije zahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi. Ntabwo icyo kintu cyo shaka kwinjiramo cyane, twashaka kwerekana neza yuko mu by'ukuri itorero rizakorwa mu isi. Yesu ahagaze ku bice karihamagara, hanyuma imyaka 3 n'igice ya mbere ibanza rikazaba ripimirwa imirimo. Muri iyo myaka 3 n'igice ibanza mu isi, Antikristo azaba yarigaruye isi yose ayiyoboye. Abisirayeli bavuga ngo ni wowe Mesiya, kuko Isirayeli kugeza uyu munsi baracyategereje Mesiya wabo uzaza. Hanyuma isi yose bo bazaba bavuga ko ari umwami waje kuzana ingoma y'amahoro mu isi, kuko Antikristo azakuraho intambara hagati ya Isirayeli na Palestina. Icya kabiri nuko azabubakira urusengero rwabo rwasenyutse. Hanyuma intambara mu bihugu azazihagarika. Pawulo niko yavuze ngo azabasezeranya agahe k'amahoro, ariko amahoro y'agahe gatoya cyane. Hanyuma ubwo muri iyo myaka 3 n'igice ya mbere nibyo bizabikorwa. Mu cyiciro cya kabiri cy'indi myaka 3 n'igice ya kabiri, itorero rizaba ryinjiye mu cyumba cyo kugororerwamo, cyo guhemberwa imirimo myiza ryakoze. Aho abigisha benshi bakunda kuvuga ko ariho ubukwe bw'umwana w'intama buzabera. Ariko na Bibiliya niko ivuga mu Byahishuriwe igice cya 19:7, haravuga ngo tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye. Ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utandiye. Umwenda w'igitare mwiza niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Urumva tuzaba tugiye kwambikwa imyenda myiza y'imirimo myiza twakoze. Hanyuma icyiciro cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice, itorero rizaba ririmo kwambikwa, rizaba riri mu rwambariro. Tuzaba turi mu bukwe hamwe na Yesu umukwe wacu. Mwisi Antikristo niko kujya muri Isiraheli, azababwira ngo ni ngiye Mesiya mwari mwarategereje. Intama zatambwaga, za hene zose z'ibitambo by'ibyaha mwatambaga, bya bintu by'umutambyi mukuru yakoraga, biriya byose, iriya mirimo yose y'imihango yose mwakoraga byashushanyaga jyewe Mesiya. None nimwigireyo nanjye nitambire kuko ni njyewe byashushanyaga. Hanyuma Antikristo azinjira muri rwa rusengero yabubakiye runo rw'i Yerusalemu, agiye ku gicaniro cy'ibitambo. Hanyuma narangiza agiye kutwikiraho ingurube, kuko umuntu uzashaka kutubaza iki kibazo azace inbox atubaze, tuzabasobanurira. Ubuhanuzi bugaragaza ko Antikristo azatamba ingurube. Iyo tugiye muri Bibiliya bigaragaza mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel igice cya 8, tuzabibereka neza uburyo Antikristo azatamba ingurube. Aho rero niho Isiraheli izahishurirwa ko uwo atari Mesiya. Ni naho bazamenya ko wa wundi bishe, wa wundi bacumise ashobora kuba ari we. Niho bazahita bavuga ngo nturi Mesiya, batangire bizere wa wundi bigeze gucumita. Hanyuma urumva aho rero bazanga kuramya Antikristo. Mu kwanga kumuramya rero, Antikristo niko guhamagara amahanga menshi yo mu isi. Ni kuvuga ngo umuryango wa UN, abasirikare bose bo muri UN, bose nabo mu Rwanda, bose bazahurura bagiye kubita Isiraheli, kuko n'itegeko riza ryatanzwe na Antikristo. Azaba ayoboye isi yose, bazagenda bagiye gukubita Isiraheli. Intego ya Antikristo nuko mu by'ukuri nuko Isiraheli igomba ku ikarita y'isi agomba guhanagurika igihugu cyitwa Isiraheli. Iyo niyo ntego azaba afite. Hanyuma rero ingabo zose zo mu isi zahurura zigiye kurwanya Isiraheli. Isiraheli bura nagago gakomeye kandi kiyoroheje, gafite intwaro za kirimbuzi. Iyi ntambara barayiteguye, ni intwaro bamaze kuzitegura, yewe barabizi. N'ibizuba ku rusengero barabifite, baramaze kubibika babyibitseho. Ubwo ni ukuvuga ngo baba barabizi ko ubuhanuzi bugiye kurangira, Yesu agiye kugaruka. Barabyiteguye rero, bazabanza guhangana nabo mu gahe gato, kuko isi yose zaba ari bo yateraniyeho bazagira batsindwe. Iyo myaka 3 n'igice rero bazayimara bari kwicwa, bababazwa,
bababazwa bikomeye, mu gihe itorero rizaba ryo ririmo gupimirwa aprito riri mu bukwe bw'umwana w'intama, riri mu munezero. Yesu arimo kuri Filisita arikora mu biganza, akora buri wese mu kiganza avuga ati waranesheje, ndagushimiye. Bega bizaba ari ibintu biryoshye, bizaba ari ibirori bikomeye muri ya myaka 3 n'igice y'ubukwe bw'umwana w'intama. Hanyuma rero iyo myaka 3 n'igice nirangira, ubwo ibaye ya indirindwi gufata ya 3 n'igice ya mbere ikabirindwi, Yesu nibwo azamanukana n'itorero aje guhosha iriya ntambara amahanga yose azaba ari gukubita Isiraheli. Niyo ntambara Bibiliya yita ngo ni intambara ya Harimagedoni, dusanga mu gice cya 16 cy'ibyahishuwe. Iyo aho ni twagiye tuzasobanura intambara ya Harimagedoni, tuzayigisha. Bibiliya rigaragaza ko icyo gihe Yesu nibwo azamanukana n'itorero, ari kumwe n'itorero rishagawe n'abamarayika ibihumbi n'ibihumbagiza, bazaba ari benshi. Aho rero niho Yesu aho niho Yohana yaboneye uriya murongo turi gusoma mukuru mu gitabo cy'ibyahishuwe wa 7, niho yavuze ngo dorarazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Aho niho Yesu aziyereka abatuye isi bose. Aho niho Yesu azamanukana n'itorero rye. Ibicu Yohana yabonaga ni itorero hamwe n'abamarayika, kubera ubwiza itorero rizaba rifite, kurabajyana kwaryo, uburyo rizaba risa na Yesu. Yohana ntabwo yabonye ari abantu, yabonye ari ibicu. Abamarayika bazaba barishagaye, yabonye ari ibicu. Niyo mpamvu yavuze ngo dorarazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Ako ka kabiri ngo amaso yose azamureba nuko Yesu azamanuka ku musozi wa Elayono, nkuko tubisoma muri Zakariya, igitabo cy'umuhanuzi Zekariya ibice 12 umurongo wa 3. Niho azaba aje kurwana iriya ntambara ya nyuma, aje guhagarika ariya mahanga ari gukubita ubwoko bwa Isiraheli. Azaba aje kubutabara abuvana mu mubabaro ukomeye bazaba barimo, icyo bita Grande Tribulation. Ni umubabaro ukomeye kubise bazaba bari mu kubazwa bikomeye. Hanyuma rero Yesu azashinga ikirenge cye ku musozi wa Elayono. Zekariya 14 umurongo wa 3 hari ijambo ritubwira ngo kandi uwo munsi w'iteka azahurura rwane n'ayo mahanga nkuko ajyaga rwana mu ntambara. Ngo uwo munsi azashinga ibirenge bye ku musozi wa Elayono werekeye Yerusalemu iburasirazuba. Ngo uwo musozi uzacikamo kabiri, igice cy'umusozi kimwe kizashinguka kijikasikaze, ikindi kizagikuza. Aho niho Yesu azamanukana n'itorero, niho Isiraheli izamubona, niho ayo mahanga azabona ubwiza bwa Yesu, niho abantu bose amaso yose azamureba. Noneho icya gatatu batubwiye ngo n'abamucumise nabo bazamureba. Abamucumise ni ubwoko bwa Isiraheli, nabwo nyine icyo gihe nibwo bazabona Mesiya. Azamanukana za nkovu zo mu biganza, azamanukana za nkovu zo mu mutwe, rya kamba ry'amahwa yambitswe n'ubu azacyazifite, azamanukana za nkovu zo ku maguru. Aho ni Isiraheli abamucumise bazamubona, babone inkovu zo mu biganza, babone imbereri ya myobo y'imisumari, babone imyobo yo ku maguru, babone inkovu zo mu ruhanga ry'akamba ry'amahwa yambitswe. Aho niho bazahishurirwa ko wa wundi bishe yari uyu nguyu Mesiya, kuko yari we wanyawe. Aho niho rero bazikubita hasi, niho bazaburuga, niho bazagira ubwoba, bavuga ati ni wowe twakubise, ni wowe twanze, turabimenye. Isi yose rero baratubwira ngo kandi amoko yose yo mu isi, cyo ni icya 4, ngo kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera nanone. Amen. Ngo kandi bibe bityo nanone, ni ukuvuga ngo ya mahanga kubera ubwiza bwa Yesu, itorero rizaba ari kumwe nawe ryicanye ryaka rirabagirana. Amoko yose yo mu isi azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru, afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Aho uwo murongo twasanze muri Matayo 24 umurongo wa 30, twavuzemo ibintu bibiri bizasohoramo. Noneho aka kabiri Matayo yaravuze ngo, nako ni Yesu wabivuze, Matayo yarabyandika. Yesu yaravuze ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Ako twagasobanuye. Icya kabiri ngo kandi amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru, afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Aho rero niho ya moko yose, ya mahanga yose azabona ubwiza bwa Yesu. Aho niho azabaje kurwana intambara ya nyuma yitwa Harimagedoni. Tuzasobanura uyu musozi kuko hari bifite icyo bisobanura, Megido bikagira icyo bisobanura. Tuzasobanura iyi ntambara nitugira mu gitabo cy'ibyahishuwe. Imana ibaho umugisha, Imana ibitewe kubifuza kuvugana natwe, abafite ikibazo, abafite icyifuzo, abifuza ko dusengana. Twebwe ntabwo duca amafaranga, abifuza ko hari icyo twabafasha, umva mwaduhamagara kuri nomero zacu. Izi nimero ziba no kuri WhatsApp, no kuri Instagram naho zibaho.
umuntu wese unaho kuri Instagram yatuboneraho. Hanyuma ni 0788 26 62 38 0788 26 62 38. Imana ibaho umugisha, murakoze cyane. Amen. Tuzasa bikurahishurwa, nacyo gituma ab'isi batatuzi bakabona imvura igwa mu mirima ya twese rimwe na rimwe, ndetse bakaturusha no kwezi, bakatwitiranya kuko dusangira ibishyimbo, bakatwitiranya kuko dusangira ibyago, akabigira kenshi baturusha n'ubutunzi, akagenda mu modoka wowe utagira n'igare, imbwa ze zigahaga wowe imbabura imanitse, ariko hora ibyacu saho bicira, hari igihe kimwe bizasobanuka rwose, abana b'Imana tugaragara twembi. Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kurikirana Ibihe TV. Tubibutse ko niba utarakanda ku ijambo subscribe ugomba kurikanda, ukibuka no kanda kunzogera iri imbere y'iryo jambo subscribe, ndetse no gusangiza abandi byigisho tubashiriraho buri munsi, ukibuka no kutwandikira kuri nimero ya WhatsApp uri kubona kuri ekara yawe.